Impamvu yavuye ku nzoka, banza uyumve. Yego. Uyu mugore twabanye ari mannequin. Mannequin bivuze iki? Afite agatayi gatoya. Atabyibushye mu nshamake. Kandi ngiye muzunganye, ntabwo njya nkunda abantu babyibushye rwose kazi. Yego. Abantu babyibushye ntabwo ari size zanjye rwose, mba nishakira abana bato ba miss. Reba ukuntu amajije kungana, uri kubyumva? Ndamubwira nti uretse wumve, namubwiye, namuha ni ikintu namubwiye mbere yo kugira ngo murongore, ndamubwira ntiwibeshye ukabi, oya wese nawe wawe watangiye guseka, nawe wabibonye, yego watangiye kubibona nyine. None ndamubwira, ceceka, wavuze nanjye kananjye. Twagiye. Ndamubwira mbere yuko murongora, ndamubwira ntiwibeshye ukabyibuha, ntabwo tuzabyumva kimwe. Ndamubwira nti mfasha ukore siporo, ukomeze ukore siporo, uko ukora siporo uri umukobwa uzanayikore wamajije no kubyara. Turi no mu rugo aho ayoboka ibikomo, akajya mu ibikomo, akarya, akicara hariya, akarya, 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 akarya. Uramugaburira rwose, ndetse uramugaburira Cyane. rwose. Ndahaha.